Twongetse uwe kaze kuri channel yacu ya GB Sports TV tubabwira ati mugugeneza cyane tubaha ikaze gatanu kuko kandi tubabwira ati twabatsuma kuri mikino ni kuri GB Sports TV ikiganiro cyo akaba ari tuganiye sports show ryo twatubatse tujye kwageza off fixtures ziri muri weekend ama equipe agaze gute ninde uraza gutahana amanota atatu yaba hani wacu mu Rwanda ndetse no kumugane w'Iburayi hose turebe ukuntu bigiye bihagaze tumenye ibyari byo ni gute bimeze muri studio y'ingana namaze kwagira ngandi kumwe mugenzi wanje Patrick Ngwayikaze kuri Mico za GB Sports TV asansana pipe nzire kumeze neza yemeze neza cyane akaba ruko duhagaze rero pipe niwe urimo wumva kuri Mico za GB Sports TV akaba ariwe ugiye kuyobora muri iki kiganiro kimikino turi buzigwera hano wacu mu Rwanda gusa mbere ko tujya ngaho nuko cyane ko dufite platform zacu dukora kuri social media nka GB Sports TV kuri Instagram turi nka GB Sports TV bifatanye kuri Facebook ni gikonya ugasaka kandi ka brother biroroshyeho kuri WhatsApp nuko joininga ukoresheje link twa twagushyiriye muri description mu kiganiro cyacu ubundi ukabana natwe nawe nabagiye batandukanye bakoresha link kugira ngo bagere muri group zacu tugati nuko kandi munakora subscribe kuri mwebwe mutayikora mukamugizano aribwo bwa mbere yes tukaruko tumeze cyane rero Patrick Kaduya nacu mu Rwanda makuru kuri wa gatanu ndibwira ko ekipe ya Hotspur ifite umukino hano kuri Kigali Press Stadium kisa yita kumunebye Kiyovu Real Sport ya iheruka gutsinda ikipe ya Posi n'ubundi mu hagati mu cyumweru kwa match y'ikirarane ku munsi wo kwa kabiri ugatsi na Gapoxi 2-1 ibitego byagizwe mu ruhare na Ruvumbu wahishe igitego cya kabiri donc kuri uyu mugoroba ikipe ya Real Sport dore ko inayiri mu zisatira kuzifata umwanya wa mbere Ero nayo iri muzirwana n'igikombe. Umva niraritsinze match uyu munsi. Iraciye kuri polisi ifite 23 kandi ekipe ya polisi ifite 22. Sumurata banganya amanota na Musanze. Basigaremo amanota abiri hagati yayo na APR kandi APR tuyibutsa ko ku munsi wejo dufite match ya Kiyovu. Kandi match ya Kiyovu ntagare match yoroshye. Ku buryo bavuga ngo APR izabira ahamanuka bizayorohera ikibi mu ngu cyane icyo vizina hako ntaga sofa ntaga ari bibi kuri Kiyovu cyane Kiyovu nabyo mu ntamabi uretse wende ko twese tujya gusa harya mbere ko tujya kuri Kiyovu ahubwo atoya kuri Rayon Sports uyu munsi irakina fixtures zabo zikuntu zihagaze ubwo urumva kuri APR yo ejo ifite Kiyovu kuri Rayon Sports umunsi kuri match yayo niramuka itsinze irabiri kwa avance kuko na APR ubu tuvugana APR ni ya mbere tu ya mbere ya kuyo Musanze Musanze yagumye kuri 23 nyuma gutsindwa na agasogi ibitego bibiri ubwo Rayon Sports yake sabwa ari gutsinda match yayo umunsi dore kuri uyu yakinye imbere yazo burize gutegereza izindi match kuri zindi andi match ipo kuri bwitware urumva kuri leyo byaba ari byiza iramutse itsinze match abandi bo ibyabo ni ibyabo ntabwo bireba urumva bikomeje kugabanya gap y'amanota iri hagati yayo nazo ko nayo ne kuko sindeka indeka ko kuvuga izindi ko ngiye ndebye mbona n'uri gikombe ni hagati ya peri na leyo Musanze yo nyine nagaciyemo ishaka amanota yayo hakiri kare ibindi byo na rwose nta Musanze mbona ku gikombe wende ubwo Rayon Sports irakomeza kwiruka inyuma ya APR irakomeza kuyifasha gukomeza kwiruka inyuma ya APR ubwo uko biri kose APR nayo ntabwo izatsinda Kiyovu mu buryo bworoshye ko APR nibyo ni ekipe ya mbere ubungubu kugeza aho shampiyona igeze ubu ni ekipe itaratakaza amanota urumva rero wenda nubwo abafana be bashinje kudakina neza ariko ni ekipe nyine ntabwo ari ekipe nyine ifite umukinnyi ukanganye ku buryo wavuga ngo izajya gutsinda Kiyovu mu buryo bworoshye so Rayon Sports rero uyu munsi nyuma yo gutsinda polisi urumva bafite na morale polisi ni ekipe yari imaze match 5 zeru yakinnye zose yari yarazitsinze urumva ni ekipe rero batsinze ekipe iri muri forume urumva ko nabo byabagurira icyizere na morale nkeka ko aho bari ubungubu ari ekipe ifite abakinnyi dressing room yayo imeze neza bishimye banezerewe kuko biri kose hari ikintu byongera nyine mu gutegura match ibiri bukurikira
kuri leyo na tatu mu munsi ubundi igategereza bizava inyamirambo ejo saa 12. Yes, mu Rwanda narwo tubuze kwatinda cyane niyo mikino ureba iraje abantu inshinga gusa ICN is 9 na kwese zufite mikino muri weekend n'ubundi ariko objective zayo zo nituzibona hafa ha dereko ikipe ya Kigali yo yamaze gutandukana n'umutoza Kasambungu ubwo ibyabo turagenda tumenya uko bihagaze umunsi ku wundi tubisobanukirwa reka tunyaruke tugire gutya tujye ku mugabane w'i Burayi tureba na fixtures ku muzi hagaze ubundi tuze tugaruka kuri izi match fixtures y'Burayi ka tureba mu Faransa n'undi bo na ama ekipe menshi aba ariyo kuvugaho ubundi abantu benshi ni PSG kuko niyo wavuga kugeza ubu ngubu mu Faransa ni niyo wavuga yindi wavuga Samasini mbere itsinze Jackson cyangwa match nagiye kurya mbona Jackson baruca abana ubwo PSG ku munsi wo ku cyumweru saa 8 izajya kwa rehave n'ubundi ubwo tubibutse ko niyoboye niyo urutonde rwa shampiyona yego si ubwo mugiye Monaco na izajya kwa izakira Montpellier saa 10 ku cyumweru Rio izajya kwa Rance ku munsi wo kuwa gatandatu n'ubundi Rio yo ntakirimo no ntakipe yadaje kuko yo ino sezo ubona ko byanze ikipe ya Marseille akanyenyeri nayo ni ekipe ifite abafana benshi mu Rwanda ku bantu batangiye kureba umupira kera bakubwira ko bireberaga shampiyona y'u Faransa ikipe Olympique Marseille yari izakira Rennes ku munsi wo ku cyumweru ku isaha ya 8:45 PSG n'ubundi igikombe mu Faransa kiba ari icyayo ntayo babakirwa bagihanganiye urumva rero ni ugutegereza tukareba PSG nyuma yo gutakaza match ya Newcastle muri Champions League banganya igitego kimwe kuri kimwe ubwira agaruka mu kibuga nyine ligue yo iba ari iyabo naho mu gihugu cya Espagne ni Real Madrid izakira ekipe ya Granada Real nyuma yo kwitwara neza muri Champions League banyagira Napoli nayo izaba ari ahamanuka nta bindi bintu byatari Jude Bellingham n'urundi bwarakomerezaho kuri forme ze ekipe ya FC Barcelona izakira ku munsi wo ku cyumweru zaba yakira Atletico Madrid ubona ko ni nayo match y'umunsi irimo nayo match y'umunsi irimo ubwo Barca ni ukureba niba nayo iri bukomeze kwirukanka inyuma ya Real Madrid na Girona kuko ibyawe ntabwo ubona nayo ni ekipe idahoza ubona ekipe itari consistent sinzi ikibazo zaba afite kuko mu match iheruka ya shampiyona bari bayitakaje bari baganyije ko bari bafarika n'igitego kimwe kuri kimwe urumva rero naho kongera agasubiza kare ako biri kugorane matere twamadiride na kipe itoroshye sinzi ko kuyitsinda biri buze kumworohera birazi kuba ari akazi ku basore ba Barca gusa urumva nayo gutakaza ngo Atletico Madrid mutsinze yabatakaje match ebyiri twita ko ari za seza kuri Real Madrid yaramutsinze na Atletico imutsinze urumva yabatakaje match ebyiri twita itakariza sezo kuri we ko nizo matches twavuga ziba zikaze niyo amakipe akomeye ahari yandi muri Espagne nta nandi makipe atari ubwo nukuza gutegereza tukareba okay nuko bihagaze rero mu gihugu cy'Ubwongereza aho Ubwongereza ku munsi wo kwa gatanu saa 11 Arsenal izakira Wolves Emirates Stadium niyo ya mbere match ari niyo mati izabanza kuko none nta match ya kare bafite ekipe ya Brentford izakira Luton kuri iyo saha ekipe ya Burnley yakira Sheffield United kuri iyo saha ku isaha y'isaha moya n'igice nabo ubwo Newcastle saa yine izaba yakiriye Man U Saint James Park saa yine z'umugoroba saa yine z'ijoro ku munsi wo kuwa gatandatu Mane ni ukazo? Aza bazabumva. Mane izo mba ni ukazo. Ata tia ni ukazo. Kwa kuisa ya saa mayani jiche kwa za wali notinga muna Everton. Everton nyuma yu kuru wama noti chumi kakaru kitu tini kwa na mani. Mburu kutu ya tukari wani mwashu ya ndaisha hali chari kukuri wenda hali wako ya ajire icha kwa notinga mu kujari yuko atazwa manuka
ubwo kuri Arsenal nyuma ni ya mbere kugeza ubu nyuma yo gutsinda Sevilla nako ibitego bitandatu muri Champions League urumva afite morale uruvuze ntago ari ekipe ya danje uburyo ndake Arteta aya na yandi atari bwongere kuyandi ubwo mugiye ku munsi wo ku cyumweru tugiye ku munsi wo ku cyumweru ni ekipe ya Chelsea izakira Brighton saa 10 ekipe ya Liverpool yakira Fulham saa 10 izo ni zo ekipe twavuga nkuru zizakira ku cyumweru ekipe ya Bournemouth yakira Aston Villa saa 10 umunsi wo ku cyumweru ekipe ya West Ham yakira Crystal Palace saa 10 bazasoza saa 10 ebyiri n'icyo ekipe ya Man City yakira Tottenham Hotspur. Okay, yes. Zikari zwa fixtures ziri mu gihugu cy'Ubwongereza uko imikino izagenda bacakirana muri iyi weekend tubabwira tuti imikino yo irahari myinshi cyane ahubwo tugana ku musozo Sinzi Patrick nimba wajya buri cyo ukabahamo nka Shadir makipe nka Odi ya gatatu kabiri abantu bakiterekera bakareba kubaza kurama gatubutse abantu bagende urumva bagure ekipe ya Arsenal wini bajye mu Budage bagure Bayern wini bagure nawe vaya kimwe n'icyo kwa iyo kwa Leverkusen ya Dortmund. Okay, yes. Zikaba ari ayo ma ekipe Bayern mu Budage bakayigura Bayern wini wini Arsenal wini wini nanuza double chance na Bayern Leverkusen bagure double chance. Yes, nuko rero bihagaze cyeka imba kandi katarikika wenda twaganira ariko bitari byo twagana ku musozo w'ikiganiro cyacu tubabwira ati amakuru yo tugiye kujya tubasakira interview b'abastyle mukunda cyane bose tugiye kujya tubabasakira tubakoresha tubyiba turi kunabo hano cyangwa ku munsi wo kwa kane bazajya batuganiriza batubaza tumenye ubuzima bwabo bimeze bite byose kuri GB Sports TV. Ni gahunda cyanjye twabazaniye abasitari banyu mukunda tugiye kujya dufata umwanya tuganire nabo batuganirize ngo tubwire aho baherereye ubu ubuzima bwabo bumeze gute muntu ufite umuntu ukunda muri football yo mu Rwanda w'umukinnyi ajye ukatwandikira muri comment ukatubwira ati uyu muzamunzanire nicyo tuhabereye turahari ngo tubigukorere rwose ngo uramutse ufite uwo wumva wifuza kuzumva icyo avuga kuri kariyeri ye aherereye waba warabuze watwandikira ukatubwira tukazamukuzanira rwose tukamuganiriza kumva icyo atangaza nk'umuntu ukunda nyine. Twebwe rero tukaba turi GB Sports mu kiganiro cya Tuganiye Sports Show. We sign out.